yabo ntabwo baje. Kuwa 9 Mata 1994 ubwicanyi bwakorewe Abatutsi mu zahoze ari perefegitura za Kigali y'umujyi, Kibungo, Ruhengeri na Kibuye. Ingabo z'Abafaransa bari mu cyo bise Operation Amarius zatereranye Abatutsi mu maboko y'abicanyi. Tariki ya 9 Mata nibwo icyo Abafaransa bise Operation Turquoise yatangiye mu Rwanda kugeza ku ya 12 Mata. Igisobanuro cy'iyo operation kwari ugucyura Abafaransa n'abanyamahanga bari mu Rwanda. Iyo operation yabaye igihe abantu bicwaga cyane muri Kigali n'ahandi henshi mu gihugu, bicwa n'abasirikare n'interahamwe. Izo ngabo z'Abafaransa zarebaga bicwaga nyamara ntibigeze babatabara, barabaretse baricwa, bikomereza gucyura bene wabo. Abafaransa ntibashatse gutabara kugira ngo bahagarike ubwicanyi bwakorerwaga mu maso yabo, cyane cyane ku kibuga cy'indege cya Kanombe no mu muhanda uva ku kibuga cy'indege ugana mu mujyi hagati. Bahasize benshi babasigira interahamwe. Hari Abatutsi bari bashoboye kurira mu modoka z'abasirikare b'Abafaransa zacyuraga abanyamahanga, bagera kuri bariyeri bakabakuramo bakabicira imbere y'ingabo z'Abafaransa. Imiryango yari irimo abashakanye hagati y'Umufaransa n'Umunyarwanda barabatandukanyije, abanze gutandukana barabasiga. Mu marira menshi, abagore bashakanye n'Abanyarwanda b'Abatutsi basabye ko abo bashakanye n'abana babo batwarwa, Abafaransa baranga. Abakozi ba ambasade y'Ubufaransa mu Rwanda, cyane cyane Abatutsi, barasigaye, abenshi baricwa. Nyamara ambasade y'Abafaransa yafunguriye imiryango yayo umuryango wahoze ari perezida. Abari mu batware, abari mu mutwe w'abicanyi bashyizweho na leta yari iriho, n'ibyegera bya Habyarimana byari ku isonga ry'akazu. Abatutsi bageragezaga kurira urukuta rwa ambasade y'Ubufaransa barakubitwaga bakabasubiza inyuma, interahamwe zikabica. Abakozi bo mu nzu yareraga imfubyi Orphelinat Saint Agathe, yari iya Agatha Kanziga, umugore wa perezida Habyarimana, barabatwaye. Ariko Ubufaransa bwima ubuhungiro abana ba nyakwigendera Minisitiri w'Intebe Agathe Uwiringiyimana, wari umaze iminsi 2 yishwe n'abasirikare b'u Rwanda bayobowe na Major Bernard Ntuyahaga. Icyemezo cyo gucyura Abafaransa nticyafashwe indege ya Habyarimana ikimara guhanurwa cyangwa se iminsi 2 yakurikiyeho. Icyo cyemezo cyafashwe n'abanyepolitike bashakaga guha ingufu ingabo z'u Rwanda zari ku rugamba. Tariki ya 8 Mata 1994 natanze amabwiriza ko mu kwezi kwa 7. Tariki ya 8 Mata 1994 umuryango wa Habyarimana n'abandi bahezanguni buriye indege z'Abafaransa bajyanywe i Bangui bakomereza i Paris. Mu ntagondwa z'abajenosideri batwawe n'ingabo z'Abafaransa harimo Felicien Kabuga, wabaye umushoramari wa jenoside, akaba perezida wa komite ya RDR TRM, yari igikoresho cy'ubutegetsi bubi cyo kwamamaza ikorwa rya jenoside. Uwo Felicien Kabuga niwe watumije mu mahanga toni 25 z'imihoro mu gushyinga 1993 n'indi mipanga 50,000 muri Werurwe 1994. Felicien Kabuga kandi yari agishakishwa n'ubutabera mpuzamahanga. Yashize imyaka 25 yose, yaje gufatwa tariki ya 17 Gicurasi 2020 mu nkengero z'umujyi wa Paris, aregwa icyaha cya jenoside, gushishikariza mu ruhame gukora jenoside, ubwumvikane mu gukora jenoside n'ibindi byaha byibasiye inyoko muntu, birimo gutoteza, kurimbura abantu no kwica. Kuri urwo rutonde kandi hari Ferdinand Nahimana, intiti yarizwi cyane, umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda. Ferdinand Nahimana yabaye diregiteri wa Orenfor, ana umwe mu bashinze RTRM. Yakoresheje radio kuko ari ishobora kugera ku bantu benshi mu gukwirakwiza urwango n'urugomo. Nahimana yakatiwe igifungo cy'imyaka 30 kubera
kuba yarashishikarije mu ruhame gukora jenoside no gutoteza bigize icyaha cyibasiye inyokomuntu akoresheje ibiganiro bya RTLM. Ariko kandi ishyirwaho rya guverinoma y'abicanyi mu gitondo cy'itariki ya 8 Mata, Bagosora yakoranije abayobozi bari bagize Hutu Power kugira ngo bashyireho guverinoma. Bose bavaga mu mashyaka y'abahezanguni. Ishyirwaho ry'iyi guverinoma ryabereye muri ambasade y'Abafaransa bihagarariwe na ambasaderi w'Ubufaransa mu Rwanda Jean-Michel Marlot. MRND yari ihagarariwe na Mateo Ngirumpatse, vice perezida we, na Joseph Nzirorera, umunyamabanga mukuru wa MDR ihagarariwe na Frodoir Karamira, Donati Murego. PL ihagarariwe na Justin Mugenzi na Agnes Ntamabyariro. PSD yari ihagarariwe na François Ndungutse na Yacinthe Sengiyumva Rafiki. PDC ihagarariwe na Jean-Marie Vianney Sibomana, Celestin Kabanda na Gaspard Ruhumuriza. MRND yashyizeho Dr Theodore Sindikubwabo nka perezida wa Repubulika. MRND yashyizeho Dr Theodore Sindikubwabo nka perezida wa Repubulika. Bagosora nawe ashyiraho Jean Kambanda ku mwanya wa minisitiri w'intebe. Iyo guverinoma yari igize gahunda imwe gusa: gutanga umurongo w'uko jenoside igomba gukorwa mu gihugu cyose, gutanga intwaro, gukangurira abaturage gukora jenoside